namore imana y'nyirabane namwe nogiye kwizera ko mukomeje kukubwiriza no kugira umugisha mu gikorwa byose umwe mu ndahemo kwa natwe mu bugana byose n'amakuru nyine tubategura tukugeza gatanu biri gatanu rikanizere ko muhirire muri bitandukanye by'isi mukomeje kukubwiriza kandi nawe utameze neza nakubwira ati nyamuneka gira ikizere uhangana usenga imana mu isi ibaho ubuzima bwo ups and downs imunsi biranga ejo bikemera ariko amwe no gusenga imana ibintu bizakurangira bigenze neza ndabasuhuje cyane kandi mbaramutse mwese mudarire muhima rero kubana natwe utsukunyimira rero nihuse cyane nitse kugezaho amakuru mashyashya cyane nitangazo risohoka ryemeza imyanzuro itandukanye iva mu nama ya minisitiri navuga ko ari ibintu biba bireba umunyarwanda uwo ari we wese ndetse ubasha kuba yakurikira amakuru yacu ahava akagera nk'uko bitangazwa rero ku munsi w'ejo nibwo hamenyekanye ko inama ya minisitiri yateranye muri Village Urugwiro iyobowe na nyakubahwa perezida wa repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yigaga ku bintu byinshi bitandukanye ndetse n'ingingo nyinshi zinyuranye gusa mu masaha make ashize nibwo itangazo ry'inama y'abaminisitiri ryamaje kuba ry'ibyemezo byavuyemo ryamaje kuba ryagaragara nk'uko bigaragazwa rero ndetse bikomeza kugenda bivugwa bagaragaza ko ku wa mbere tariki ya 11 nzeri na 23 inama y'abaminisitiri yateranye muri Village Urugwiro na nyakubahwa perezida wa repubulika y'u Rwanda Paul Kagame inama y'abaminisitiri yemeje imyanzuro y'inama y'abaminisitiri yateranye ku itariki ya mbere Kanama 2023 urumva iyo bemeje ni bya mbere byabateranye basuzuma muri Kanama nk'uko bitubwira inama ya minisitiri yagejejweho ibikurikira imyiteguro y'igihembo y'igihembwe cy'ihinga cy'umuhindo cya 2024A kabiri uburyo u Rwanda ruteganya kwinjira ku isoko rya kaboni hagamijwe gutanga umusanzu warwo mu guhangana n'imihindagurikire y'ibihe gatatu hari imyiteguro y'u Rwanda yo kwitabira imurikagurisha mpuzamahanga ry'ubuhinzi rizabera Doha muri Qatar kuwa 20/2/2024 2023 kugeza ku itariki ya 28 Werurwe 2024 gatatu batubwira ko igika cya gatatu batubwira ko inama y'abaminisitiri yemeje imishinga y'amategeko ikurikira a umushinga w'itegeko rihindura itegeko nomero 00/2019 ryo kuwa 13 z'ukwa 2019 rishyiraho urwego rw'igihugu rushinzwe ingendo za gisivile indege za gisivile b batubwira ko umushinga w'itegeko ryemera kwemezwa burundu amasezerano y'inguzanyo hagati ya Repubulika y'u Rwanda na banki ya Hongriya y'ubucuruzi bishoboka gusohoka no kuba binjira n'abasohoka mu gihugu yerekanye n'inguzanyo igenewe kongerera ubushobozi uruganda rutunganya amazi rwa Karenga kane baratubwira igika cya kane ubwo niwongeza tubwira ko inama y'abaminisitiri yemeje amateka akurikira iteka rya minisitiri rishyiraho ibishushanyo mbonera by'imikoreshereze n'imitunganyirize ry'ubutaka bw'uturere twa Gicumbi Gisagara Huye Muhanga na Nyagatare iteka rya minisitiri ryerekeye urutonde rw'umurage ndangamuco ufatika uburyo bwo kukoresha no kubyaza inyungu kane cyangwa se ubwo ni si abatuga ku iteka rya minisitiri rishyiraho amabwiriza yo mu rwego rwa tekinike agenga ingero n'ibipimo nk'uko bitangazwa gatanu cyangwa se igika cya gatanu n'ubugeze baratubwira ko inama y'abaminisitiri yemeje kubwana Andre Onarena Sesinyi ahagarariye Repubulika ya Botswana mu Rwanda ku rwego rwa High Commissioner afite icyicaro i Nairobi gatandatu baratubwira ko mu bindi minisitiri w'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu yamenyesheje inama y'abaminisitiri ibi bikurikira ku itariki ya 21/2023 mu Rwanda hazizihizwa umunsi mpuzamahanga w'amahoro uzabera mu ngoro y'inteko ishinga amategeko uwo munsi uzitabirwa n'urubyiruko abagize inteko ishinga amategeko abayobozi n'abandi bafatanyabikorwa batandukanye baratubwira ko kandi kuva ku itariki ya 25 nzeri kugeza ku itariki ya 18 Ukuboza 2023 mu turere twose tw'igihugu hateganyijwe urugerero rudaciye ingando rw'inkomezabigwi ruzitabirwa n'intore zarangije amashuri yisumbuye mu mwaka w'amashuri 2023 minisitiri w'imari n'igenamigambi yamenyesheje inama y'abaminisitiri ko ku itariki ya 23/2023 muri Kigali Convention Center hazabera ibirori byo kwizihiza isabukuru y'imyaka 60 hatangiye imikoranire hagati ya banki y'isi n'igihugu cy'u Rwanda minisitiri y'ubuzima yamenyesheje inama y'abaminisitiri
Misiri ko ku itariki ya 7 kwakira 23 guverinoma y'u Rwanda ku bufatanye na ICAD France hamwe na ICAD Africa hazatangizwa ku mugaragaro ishami ry'u Rwanda ari naryo rya mbere ku mugabane wa Afurika ry'ikigo cyo mu Faransa kizobereye mu guteza imbere ubushakashatsi no guhugura abaganga mu kubaga yifashishijwe ikoranabuhanga rero nkuko babitubwira byinshi rero kuri ibi ngibi ani byagarukaga kuri ibyo rero byerekeye nibyo inama y'abaminisitiri bakomeza batugaragariza ko bizeho cyangwa se ko ari cyo kintu bagarutse ndetse n'iyo myanzuro ikaba yavuye mwango rero ari uko batubwira rero mu yandi makuru rero atugeraho rero reka umbwire kuri kiko rwisumbuye rwa Huye rwatangaje ko rwatangiye kuburanisha abantu batandatu bafite aho bahuriye n'umucukuzi bw'amabuye y'agaciro butemewe n'amategeko bwakorerwaga mu kirombe cyo mu murenge wa Kinazi cyahitanye ubuzima bw'abantu batandatu muri mata uyu mwaka. Abaregwa barimo Lieutenant Major Katabarwa Paul ukekwaho kuba nyiri kirombe, Portas Imana niho wari umukozi w'akagari ushinzwe iterambere n'imibereho myiza, na Jacqueline Uwamariya wari umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kinazi, abandi ni Gilbert Nkurunziza Garurinka Innocent na Iyakaremye Liberata bahura n'abafunzwe nk'uko amakuru akomeza kugenda atangazwa ndetse agakomeza kugenda akwirakwizwa. Hagataho kandi ku yandi makuru n'ubundi anyuranye akomeje kugenda agaruka kuri byose binyuranye biba byakomeje kugenda bivugwa ndetse bibera hano mu gihugu cy'u Rwanda. Reka nkubwire ku yandi makuru rero mbona aho batubwira ko leta ya Misiri yagaragaje kutanyuzwe n'icyemezo Ethiopia iherutse gufata cyo kuzuza ububiko bw'amazi ifite ku rugomero ruri ku ruzi rwa Nile rwagiye ruteranya ibihugu inshuro nyinshi rero kuri ubu ngubu nanone biteze ko bishobora kuba bitabyara bishobora kubyara amahani ndetse bikaba bya na ibindi bibazo bigiye bitandukanye nk'uko amakuru akomeza kugenda avugwa. Batubwiye ko kandi abapolisi b'u Rwanda bari mu butumwa bw'umuryango w'abibumbye bwo kubungabunga umutekano muri Repubulika ya Centrafrika MONUSCO bafatanyije n'abaturage b'iki gihugu mu bikorwa by'umuganda mu murwa mukuru Ibangi nk'uko amakuru akomeza kugenda atangazwa. Hagato kandi baratubwiye ko mu kugabanya ibirara n'iby'imanza ziri mu nkiko n'ubucucike muri gereza haciwe umuvuno mushya witezweho gutanga umusaruro. Urukiko rw'ikirenga rwashyize hanze amabwiriza agena uburyo aborohereje ubutabera bemererwa gufungurwa. Ibyo rero nabyo tukaba twaza kugenda tubirebera ni byinshi binyuranye mu byerekeye n'ibi ngibi byerekeye n'uburyo bazajya babigenzamo kugira ngo aba bantu bazajya bafungurwa mu gihe bazaba baborohereje ubutabera nk'uko rero bakomeza kugenda babitangaza. Mu by'ukuri rero amakuru y'abakomeza kugenda avugwa hirya n'ino bari menshi cyane kabisa mwubwira ko bari breaking news manye na munyuranyuriramo kugira ngo kirinde turi byinshi bitandukanye. Navuga ko ari amakuru avunaguye ariko by'umwihariko yose amwe tukagarukaga n'umundi kwitangaza navuga ko rireba buri munyu wese w'umunyarwanda byerekeye n'ubundi kunama y'abaminisitiri cyane ko aribo batureberera bakareba ibifitiye abanyarwanda inyungu ndetse bakabasha no kubidutangariza kugira ngo nibabigire ubwiru ndetse tubashe kumenya imikorere y'igihugu cyacu ndetse n'ibindi byinshi bigiye binyuranye ariko n'ubundi binyuze mu nyungu z'abayoborwa muri makeya ngayi nk'uko ni byinshi bitandukanye rero byakomeje kugenda bivuga ariko nyemere iminsi y'imicyanga ariko mu kanya karibuze ndaje nkuramburira n'andi makuru mice agiye anyuranye izi zari ingingo z'ingenzi cyangwa se yari amakuru mu buryo buvunaguye andi mu buryo buramboye ndaje nyinjije mu kanya karibuze hirwa gira neza kandi ugira umugisha mu byo ukora byose ni Islam Shalom.